Nitwa Nsengiyumva Emmanuel, nkaba ndi umukorerabushake, tukaba dukorera mu mudugudu wa Munini mu kagari Kangara mu murenge wa Bumbogo. Ibikinisho dukora tubikorana n'ababyeyi, tukabikora dukoresheje ibikoresho byagiye bisaguka. Urugero, dushobora gukoresha nk'imifuka yagiye ishiramo nk'umuceri, tukabyifashisha dukora ibitabo, dushobora gukoresha turiya tujerekani twashizemo amavuta, turiya tujerekani twifashisha dukora imodoka z'abana, dushobora no gukora ndetse n'ibindi bikinisho, dushobora gukora indege tugakoresha ibikenyeri biboneka hano iwacu, tugakoresha n'impapuro ku buryo indege ishobora kugenda, ndetse tukanafata n'amapine yo gushyira kuri izo modoka tukaba twayakoresha dukoresheje za kamambiri zashaje cyangwa se n'imifuniko y'amacupa yashaje. Ikindi dukora imigozi yo gusimbuka ku buryo umubyeyi ashobora gusimbuka umugozi hamwe n'umwana we, tugafata ibirere cyane cyane ko hano tutuye mu cyaro, tukajya mu rutoki tukaba twaca ibirere tukabangamo umupira ku buryo umubyeyi n'umwana babasha gukina kandi bagakora iyo mikino bitabasabye ikiguzi cyinshi. Ikindi dukora ibipupe twifashishije ibitambaro byagiye bisaguka ndetse n'imyenda yashaje ku buryo dushobora gukoramo umwana, kugira ngo umwana nawe nabasha kureba abashe kubyigiraho, bizabashe kumufasha kumutegura mu gihe cye kizaza mu gihe azaba agiye ku ishuri. Dukora n'amarangi yo kwifashisha muri biriya bitabo biriya tuba twakoze. Akamaro ka bino bikinisho by'abana, bibafasha kumva bishimye ndetse bakumva ko bari kumwe n'ababyeyi babo. Ikindi bifasha abana, umwana ubundi yiga yigira mu mikino ndetse akiga anigana. Ni ukuvuga ngo iyo abashije kuba ari kumwe n'umubyeyi we, bimufasha kugira ngo abashe kuba yatuma umwana atekereza cyane, ndetse kugira ngo binatume habaho ubushuti hagati y'umwana n'umubyeyi, ndetse bikamufasha no gukura mu gihagararo, ndetse bikamufasha no gukura mu bwonko, cyane cyane iyo arimo akina n'abandi ndetse akina n'ababyeyi yifashishije biriya bikinisho, ndetse bikanamufasha no kuba yanakuraho ubumenyi ndetse n'ubumenyi ngiro kuko aba yabikoze ari kumwe n'umubyeyi. Ikindi bifasha umwana gukura ndetse agateza n'imbere ururimi rwe, cyane cyane ko ni naho yungukira inyunguramagambo. Ubona nk'uburyo wenda umwana aba arimo agenda asoma igitabo, iyo ageze wenda urugero nko ku nyamaswa akamenya iyo ari yo, icyo gihe aba yabanjije kumenya iyo nyamaswa iyo ari yo. Iyo arimo akina wenda akina n'abandi yifashishije bya bikoresho byakorewe aha ngaha turi, bimufasha nanone kumenya ibikoresho bidukikije aha ngaha ahantu abari, bityo bikamufasha kwiyungura inyunguramagambo ndetse bikanamutegura no kuzajya ku ishuri agakurikirana amasomo ye adategwa. Bikanafasha n'umwana kuba yatera imbere biciye mu mikino, ndetse bikaba nawe mubyeyi byanagufasha kuba utatakaza amafaranga menshi ngo ugiye kumugurira ibikoresho. Ni twebwe tugomba kugira uruhare tugategura abana mu myigire yabo ndetse n'imyigishirize. Ikindi tugomba kumenya twe nk'ababyeyi, tugomba kumenya ko ari twebwe bikinisho by'abana. Ibi mvuze ntago bireba umubyeyi w'umugore gusa, bireba n'umubyeyi w'umugabo. Nanjye nafashe ya mbere mfatanya n'ababyeyi, duhurira hamwe tubasha gukora ibikoresho abana bacu bazajya bakoresha. Iyo mvuze ko ababyeyi ari bo bikinisho bya mbere by'abana, nuko umubyeyi agomba kwemera gukina n'umwana, ndetse n'umwana akemera gukina n'umubyeyi, bose bakabasha kuzuzanya. Ibyo ngibyo bigafasha umwana ndetse n'umubyeyi kugira ngo bunge ubumwe, ndetse ugasanga no mu rugo ari umugabo ari n'umugore bose bakaba bunze ubumwe, ndetse n'abana babo ugasanga babisanzuyeho nta kibazo bafitanye.